Nyine Watubwira nibo ko nayahaye. Nyishyura amafaranga yanjye. Vuba. Amafaranga yanjye, wa mugabo wowe urifata nta n'isoni kujya gutanga amafaranga ikigo gihora gisanzwe. Reba ibintu byambaye, ubu yaguheza akazi, uyu afite akazi we. Ko bari batubeshye. Zana, oya, nayasubize, zana amafaranga. Ibura rero. Yego, Kamili. Urabona ninjye wazanye umushinga. Uriya mushinga rero nazanye, buriya byaramvunye, nabize icyo kiri kugira ngo ngutekereze. Rero icyo nshaka kugira ngo nkubwire, unabikimenye kandi ucyumve, ugomba kujya ufata 20%. Ariko rero Kamili, kuzana igitekerezo ntabwo wavunitse, ni ugutekereza, ntabwo ari ugukora, urabyumva? Tugomba kugabana 100%. Ariko tugabanye gute? Tutagabanya ubwo byose nabisesa. Ninde wazanye umushinga? Niba warabuze ko nanjye hari ibitekerezo nongeyemo. Ariko ibitekerezo byawe ko mbibarira ku ntoki, genda naranditse maze gufinyora kugira ngo unabyemere. None ninde ufite ikayi n'ikaramu? Ni wowe, ndabyumva, ariko nanjye nazanye ibitekerezo byo Rekeraho! Bro, ntabwo utsinze da. Ndetse noneho kugira ngo ureke umushinga nawuteguye, ndetse sha. Ntacyo, 80%. Oya, Ibu, banza usome hano. Hano handitse ngo iki? Handitse ngo reka ngufashe abakozi i Kanombe ku kibuga cy'indege. Ubwo rero niyo mpamvu uri bwemere. Ntacyo. Ntacyo, ubwo tuzatugabana mirongo ingahe kuri mirongo ingahe? Wowe uzajya ufata, cyangwa reka nkorohereze, uzajya ufata 40%, urumva? Yego. Fata 50%, wa mutipe Wa twahamagaye. Noneho tujye tumuha 10%. 10%. Ahubwo se kigeze 10 he? gusa nkuru. Cyakoze uyu Tugitegereze mushinga, uyu mushinga ugomba Nawe uri mutebutsi mbwa. Nta nubwo uzapfa, ntabwo uzapfa. Najya hese njye? Tujye kuganira ibintu byinshi, twari ibintu twarimo. Umva rero, gahunda ukuntu zimeze, urabizi ko akazi kose twagateguye, twagapanze, plan yose tukaba tuyifite mu gitabo, ari ngiyi. Muri tayari? Turi tayari. Genda, buri muntu wese muhura mubwira ko turi gutanga akazi mu kibuga cy'indege, urumva? Ubabwira ko kwishyura, urumva, ari amafaranga, bahita batangira akazi. Ikintu ni amafaranga ari ku kazi, natwe tuzajya tubaha ibintu byinshi, babwire ko ari ibintu byinshi tuzajya tubatangira serase, urumva? Tubatangire ayo barya, urumva? Niturangiza tubishyurire inzu, urumva? Kandi akazi gahari. N'isuku, hakaba ak'ubuzamu, hakaba ko gukora muri stock. Ako kazi karero kandi gahemba amafaranga menshi, amafaranga 250,000. Simbuka. Gira vuba vuba. Hakira. Umva. Vuba vuba. Gira vuba vuba kandi ebura wari wicira ku ndagure. Nari imeze nk'uruzingo. Kabaye, kabaye, ngo tugiye. Ahubwo se tuzabona aho tuyabika? Ariko iriya banki twafunze. Mukomere sister, muraho neza? Muraho neza. Wabonye umwana w'umurokore? Gera hino ariko tubwire ibyo ari byo. Mumeze mute? Turashima Imana. Hari umusore wari hano. Bivuze ngo urasubije. Nizere ko wakohereje yagusobanuriye byose. Ntabwo ari byinshi yansobanuriye, yambwiye ngo nze muransobanurire. Okay, Kamili, akazi ni akawe. Gira hino. Urabona dukeneye abakozi bakora ku kibuga cy'indege i Kanombe. Vuga cyane ariko akumve. Aha. Kugira ngo noneho uri kunyumva, akazi dufite ni akazi k'isuku, ni akazi k'ubusekereteri, ni akazi ko muri stock n'abazamu. We ntabwo waba umuzamu, harimo utuzi tubiri wowe washobora, isuku na sekereteri. Noneho amafaranga ni 250,000, bakaguha ayo kurya, bakagukodeshereza inzu, byanari bakajya baguha n'imodoka igucyura, ikuvana mu kigo ikanagusubiza hehe? Ku kazi. Amafaranga rero, kugira ngo kano kazi iyo wakabonye, ndizeye nako ubu byanarangiye wakabonye. Yakabonye kandi Bwira izina yasubije. ryawe, bwira izina ryawe. Umutesi. Sherira. Shiriroti. Charlotte. Ishyura amafaranga, none ejo uhita utangira akazi. Ni ukwishyura? Ni uguhita wishyura. Amafaranga ariko yo gufata iki? Yo gufata banki, konti ya banki. Ayo mafaranga rero ntabwo ari twebwe, wowe ugomba kuyatanga tukaguha konti uyacishaho. Ntabwo konti ari iyacu kamemu, ni iya boss. Sasa ugatangira ryari? Akazi wow, umaze kukabona, dore ni Urahita utangira. inyuma y'iminsi 2. Dore Uraba byanditseho wakabona. hano. Amafaranga ni angahe ubwo? Twakubwiye ko ari 200. 250,000. Njye nkabishyura angahe? Weho ushyiraho amafaranga 100,000, kuko ni akazi uhita usinya kontara. Kandi kontara usinya iraremereye. Muhereza dusinyire ahubwo vuba vuba, Imyaka twakire ingahe? n'abandi ndakeka. Aya ni abanza shaka warasaze, kandi ahubwo kandi amafaranga ntabwo tujya tuyafata mu ntoki. Ni kuri Mubwire ya code. Ni kuri code? Eh. Okay, nimwumvire. Ari kugenda bangahe? Wowe uratanga 100, kandi iryo 100 nawe uri kumva mu 250,000. Wowe ni nkaho uba utanze angahe se? Si nk'igihumbira? Ni nk'igihumbi cyonyine. Akazi ugahita ukabona. Ishyura vuba vuba ahubwo noneho. Okay. Tugire 12. Bataragira. 20, 38, 4. Urasangaho izina rya Orete. Mukankuru nziza. Nuko. Mukankuru nziza Orete. Azi ubwenge cyane. Turebe mwereka akamesaje kuko yagiye. Ereke ntabwo. Okay, wowe noneho nadusinyire. Wowe urasinya hano. Ubwo uzaza 100,000 ko bitanze. Wowe urasinya hano. Warangiza wige. Kuwa kangahe uzaze utangire akazi? Gahunda ni ryari? Ni nyuma y'iminsi 2. Nyuma Ni tariki 2 se? Uyu munsi turi tariki. Okay, sawa. Kandi ugire umuhanda mwiza. Wabwira n'abandi. N'abandi babwire neza. Ibyo nibyo dushaka. Urabona ko birya. Nakubwiye mwana, twebwe dutegura ibintu warundo. Ibintu biri seriye wa. Uriya mwana w'umukobwa. Ibaze arahita ababwira. Ibaze nimba umwe aduhaye 100,000 ariko abagaruka ni 120. Uriya twamushyiriyeho poromosiyo. Akazi ngo kabonetse. Cyangwa akazi. Mukomere cyane. Mukomere. Muhagarare hariya shamba abone neza. Mukomere. Sinabibabwiye. Ni wabazanye. Mukomere cyane. Muhagarare neza mbabone. Ntabwo utanga akazi. Niwe rwose. Wowe utanga akazi. Nanjye banyanditse. Uyu ugiye kuduha Mwese mukeneye akazi. ushaka akazi turabashaka. Murasubijwe. Ni akazi mwagiraga. Urubyiruko nkama mukirwa mu rugo mwicariye amashyiga. Nyine natwe niyo mpamvu kugira ngo hano hari akazi tuza twiruka. Muhe Imana icyubahiro, muhe Imana icyubahiro. Sibyo? Mugishima Imana rero ko mubonye akazi, nagira ngo uyu muvandimwe yabasobanuriye. Twebwe kano kazi dutanga ni akazi kari permanent gahoraho. Permanent ubwo ni iki? Ni akazi gahoraho. Kandi ako kazi gahoraho ni akazi gasinyira amafaranga menshi. Hamwe muri umwe gukora ku kibuga cy'indege muri abazungu bamanuka abandi burira indege ni ibintu byiza cyane. Abazungu tubabona bagenda. Amazungu uno ushatse unamukoraho noneho iki? Ugakora ku muzungu. Ayiwa. Akanakuyambira. Okay, abasobanuriye. Oya buretse. Ndahera ku murongo mwese. Buretse gatoya. Uyu buretse gatoya. Uyu twamushyiraho poromosiyo y'iko yatanga 100,000. Mwebwe muratanga 130,000. Nakireka dukureho 10. Kubera iki se twe tudatanze n'aba? Ko numva mutabyumva, utabyumva agende yigendere. Ikibazo. Akazi tukagura. Ikibazo. Murabona nyine nge nahageze imbere. Ikibazo. Nta kwishyura gute mu byiciro cye cyangwa ni cash? Ni cash ako cash. Kwishyura cash kuko nta mafaranga ugiye gukorera araremereye. Agatekerezo. Nako wenda mwaduha akazi wenda amafaranga wenda akazaka ku mushahara. Wa mugabo. Urumva ntazi wowe ufite umutwe wigendera. Oya, mu makazi ndashaka akazi. Oya, ushaka akazi iyo myenda ari nk'iyi. Nimba ushaka akazi. Nimba ushaka akazi. Ako nayo imyenda y'akazi amafaranga. Kanda mukanda akanyenyeri tubabwire nanabaheraho mbandika. Uwumva bishaka. Utabishaka ntabwo tumubuze. 120. Uyatanze 100 kubera yaje. Reka tukayicisha. Vuba vuba nimba utabishaka gukomera. Nyandika. Denezo. Andikisha. Gira vuba vuba mani babwire konti. Kote. Nari ndambiye kwiga aricaye. Delise. Zana nyigushyiriremo vuba vuba. Wowe nakwanditse. Gira vuba vuba. Sam. Sam. Rero. Nanjye washukangira. Winnie. Nayo ngayo. Nawe zana. Delphine. Uwo mubaye abantu 10. Ubu mwebwe akazi mwana kabonye. Se nyine abandi. Zana mbishyiremo kode. Zana tusinye twe twashije. Ariko wowe wagukoreraho nka Yoveni cyangwa 70 kuko ndabona uri ikizungere. Ngase yankuriyeho. Yankuriyeho. Amafaranga nta mikino irimo. Wowe natwe uradukora. Azanye wowe shyiraho 100 ryonyine. Yego. Ni ukuri kw'Imana urakoze. Ndubwo urayashyiraho wa rugabo. Ayana yankirira wowe, nanjye ubwo ndashyiramo. Ako ni ikimenyane, ni Twe dufite ikimenyane. 120. Oya, arayampa, njyewe ntabwo mbishaka, njyewe Uramutangira. Njye uri kwandika. Ndayaguha, bagusinyiye. Madamu, mpereza amafaranga, mpereza amafaranga, ndi kwihuta. Eh? Mpereza gusa, ntabwo mpereza amafaranga, ni akaboro ngiye gukora, kandi nawe urabizi twabivuganyeho nijoro. Ndi kwihuta kandi gira vuba. Njyewe amafaranga amaze kuyatanga amahoro, mbwa wanjye tugiye kubona akazi. Akazi mwakabonye? Eh, nako ngo twakabonye akazi. Ahubwo Wabonye akazi? Eh, Yitwa wabonye akazi? Tugiye kubona akazi. Wabonye akazi? Uyu nguyu atanga akazi. Uyu nguyu n'uyu nguyu Iyi nibo mbwa si bagiye uyu musega kuduha. afite atanga akazi, waragafite. Nibo bari kuduha akazi. Uyu muyingegera afite akazi. Wa mugabo we rero Akazi da. uvanga ibintu Ku kibuga cy'indege. Ni iki kigo, iki gicucu. Baduhaye akazi. Mbese kuri ubu dufite bosi wacu, aba ngaba bagiye Wabahaye amafaranga? ku kibuga. Wabahaye amafaranga? Nyine nibo nayahawe. Nyishyura amafaranga yanjye. Hoba. Amafaranga yanjye, wa mugabo we. Wowe urifata nta n'isoni ukajya gutanga amafaranga iki kigo gihora gisanzwe. Reba ibintu byambaye, yaguheza akazi, uyu afite akazi we. Ko bari batubeshye. Zana, oya, nayasubize, zana amafaranga. Ngwino tugende, ngwino tugende, ngwino tugende, tujya kuri shaka tugende. Amafaranga yanjye ntabwo wanjya gutya. Nanjye Barakubeshye. Yewe. Baturiye amafaranga yacu.